Yes, nongeye kugoreza ikaze kuri The Truth Inside. Rero nk'ibisanzwe ndakwifuriza amahoro, ndakwifuriza umugisha, ndakwifuriza uburinzi bw'Uwiteka ko buguma ku buzima bwawe n'umuryango wawe uherereye hose, waba uri muri Leta Zunze za Amerika cyangwa se muri Aziya cyangwa se muri Europe ndetse no muri Afrika hose na East Africa. Nkomeje rero kubasuhuza nongera no kubaha ikaze mu kiganiro cyacu cyangwa se muri showbiz na kuzane cyangwa se mwe mu nkuru ibabaje cyane nkuzane gushaka kugeza muri kano kanya. Na yindi rero nkuru nshaka kugezaho muri kano kanya ni inkuru yakomeje gucicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, inkuru ibabaje kuruta uburyo ushobora kubitekerezaho hagati yaho ngaho. Mbere rero yuko twinjira mu nkuru yacu, ndakwibutsa wowe utarakora subscribe ukande ahanditse subscribe kugira ngo ujye ubasha gukomeza kwakira cyangwa se gukurikirana mu nkuru cyangwa se muri zimwe mu nkuru dukunda kukugezaho umunsi kundi cyangwa se umunota ku wundi. Guys rero nongeye kuguhereza ikaze rero mu kiganiro cyacu, nkubwira ati rero n'ahandi ni kuri The Truth Inside. Nk'ibisanzwe inkuru nta yindi, ni inkuru ibabaje cyane yakomeje gucicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino. Guys, iyi nkuru irababaje cyane nk'uko urimo kubibona ku mashusho nakuzaniye uno munsi. Urabona aherereye cyangwa se ku munsi w'ejo i Kigali cyangwa se mu Rwanda haje kugaragara cyangwa se haje kuba impanuka ikomeye cyane. Impanuka buri wese wayibonaga yumvaga ko ubuzima bw'uwo muntu bwarangiye cyangwa se birangiye ntago uwo muntu yabasha kuba akiriho. Iyi mpanuka mbere yuko nyisobanura muribuka mu gihe cyashize haje kugaragara cyangwa se haje kuba impanuka imwe yahitanye abana batatu bahita bahasiga ubuzima, ariko hagati yaho ngaho urabona yuko ibi bintu nimba ari satani simbizi cyangwa se nimba ari isi irimo kugenda igana ku musozo nanjye sindasobanukirwa. Iyi mpanuka rero yaje kuba i Kigali aho yahitanye abantu batari bakeya, dore ko ni imodoka eshatu harimo ikamyo y'amavuta ndetse n'indi fuso iheka amamatera ndetse n'akandi kamodoka gatoya. Ni impanuka yaje kugaragara haje kugaragaramo impfu zitandukanye, dore ko impanuka ikimara kuba nta n'umwe wabashije kuba yava mu modoka usibye umuntu umwe waje gutaruka aza kugwa ku ruhande, ariko ubu ngubu umunota tuvugana cyangwa se amasaha turimo turavuganiraho baje kumugeza mu bitaro, nawe arembye cyangwa ubuzima bwe ubona yuko atari bubashe kuza kubaho. Nkomeje rero gukomeza kwihanganisha imiryango yabo aho iri hose, mukomeze kwihangana kandi nifuriza ababashe kuhata ubuzima, Imana ikomeze kubarinda kandi se Imana ibabarira aho baba barakosheje, kuko ibi ni ibintu by'agahinda, ni ibintu biteye agahinda guys, ni ibintu biteye agahinda. Nkuko ukomeje rero kubikurikirana ku mashusho nabashiye kuba nakugezaho cyangwa se ku mashusho nakuzaniye izi mpanuka, dore ko zikimara kuba amakuru ya mbere nabashiye kwita mbona mu kanya nk'ako guhumbya, naje kugenda mbona izo nkuru ku mbuga nkoranyambaga aho nagendaga mbona comment zigiye zitanduka, comment nagiye kugenda mbona hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga abantu barimo kugenda bandika cyangwa se batanga ubutumwa bavuga ati birababaje cyane aho isi irimo kugenda yerekeza n'ahantu hagoye, n'ahantu ubona yuko ibintu bigeze birimo kugenda bifata indi ntera. Abandi bagenda bakomeza batera comment aho nabonye ubundi butumwa bw'umuntu bita Eric Nizeyimana, aho yavuze ati ngo mukomeze kwihangana, dore ko ibihe turimo ni ibihe bikomeye, dore ko mu mpera z'umwaka akunda kugaragaramo impanuka zigiye zitandukanye. Ni ukugomba kwirinda kuko umwaka urimo kugenda urangira, ama-accident agenda aba ari menshi wagira ngo satani aba yatanze ibitambo. Nuko rero inkuru tugenda tugezwaho n'abandi n'izindi comment zigiye zitandukanye. Haro bita Fiye wakomeje kuvuga ati nukomeza kwihangana kuko nibyoroshye, dore ko umunsi kundi tugenda twubona inkuru zigiye zitandukanye hirya no hino, abantu baba bitabye Imana, ariko ni iby'agahinda. Ndetse ndakomeza ngo kwihanganisha ababuze ababo, kuko ni igihe cy'akababaro, kuko ni igihe kitoroshye, kuko kubura umuntu wawe biba biteye agahinda. Izo ni comment zagiye zigaragara rero hagati
y'ayo mafoto cyangwa se y'iyo video urimo kubona imbere yawe, kubabashe kugenda bazibona cyangwa se kubagiye babona inkuru ku nkoranyambaga cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino, dore nuko bakomeje no kwihanganisha abantu. Ariko icyo nakubwira guys, kuko nuko no kuri kwimana byo biragoye cyane kandi biranababaje cyane, kuko mu mpera z'umwaka byo ibintu ntabwo biba byoroshye. Amaksida akunda kuba menshi cyane hirya no hino, dore no gukomeza kwirinda, tukirinda kunywa tukarenza urugero, dore ko iyo wanyweye numenya n'uburyo ukoze impanuka cyangwa nubwo umenya ko aksida igenze, dore no gutwara ikinyabiziga wirinze kunywa, kuko n'uburyo babitubwira nawe utwara ikinyabiziga yanyweye. Mu mpera z'umwaka rero n'abandi bose, yaba uri umumotari cyangwa se uri umushoferi, ugomba kugendera ku muvuduko uri hasi, dore ko impanuka ntabwo iteguzwa. Impanuka ntabwo ishobora kuguteguza, kuko isa n'isaha ushobora gukora impanuka. ni ukugenda wigengesere kandi ukagendera mu gipimo kiri hasi, dore ko bakomeza kutwigisha yuko tugomba kugendera ku muvuduko uri hasi wa 40 cyangwa se 30, niturengere, dore ko ibintu biba bikomeje nk'uko nawe urimo kubyibona kuri screen yuko izi imodoka higera ikabiranduka, ukabona amapine agiye hejuru. Ndiza ko nawe ubyibonera hagati yaho ngaho, ntabwo umuntu ashaka kuba yabasha kubaho. Reka dukomeze rero kwihanganisha ababuze imiryango yabo, kuko ntabwo biba byoroshye kubura umuryango wawe, ndetse ari mu mpera z'umwaka biba bigoye cyane kubura umuntu w'umuvandimwe wawe cyangwa se inshuti yawe, ukumva yuko birangiriye aho ngaho, umuntu utazongera kubona iteka, ukumva yuko usigaye ari wenyine. Mukomeze kwihangana rero abasigaye, ndetse n'inshuti n'abavandimwe, ndetse n'ababonye iyo mpanuka, mukomeze kwihanganisha abasigaye, kuko bari biteye agahinda cyane. ntago biba byoroshye. Nuko rero guys, ndakwibutsa rero gukora subscribe wowe utabashe gukora subscribe, ndetse unadusigira ubutumwa hasi, dore ko ibintu ntago biba byoroshye, ibintu biba bikomeje kuba bibi cyane. Ndashaka kugira ngo nawe njye nkugezaho inkuru, iyo ubashe gukora subscribe mbasha kugezaho inkuru kandi ikahita kugeraho mu mwanya mutoya, ukahita uyibona, ukaba muri bamwe ba mbere babasha kwita babona inkuru. Na handi rero ni kuri The Truth Inside, nk'ibisanzwe rero nakubwiye ati ngo ni bye bye, ni ciao ciao, ni mu mwanya. Abasige namwe mukomeze mwihangane, Imana ikomeze kubana namwe, kandi Imana ikomeze no kuba rindisha amaraso yayo, ndetse iguhe n'umugisha ukomeje kumva ibiganiro byacu.